Ikinyaka ni imana ya gusaba mu kwikorera uyikundishe ubwenge bwawe bwose Yesu ashimwe mu bwenge bwawe icyo bishatse kuvuga ni iki uhora utekereza kuri iyo mana uhora wiyumvira kuri iyo mana iyo ukunda umuntu ufata umwanya wo kumutekereza ufata umwanya wo kumwiyumviraho Yesu ashimwe niyumvira imana imana iba mu bwenge bwawe haleluya Imani yangu ni tetezo yangu. Imani yangu ni presence yangu. Imani yangu ni gabi yangu. Mikuni subiye mkani ugozi. Yesu mashimwe. Ubiye mkawo, inetezo zao. Zime kumana. Mundi ukora. Aujenda. Mundi ukora dose. Aliki ni tetezo yangu. Mikume ni medita kumana. Imedite kukunde kumana. Imedite kushapuri yangu. Yesu mashimwe. Yesu mashimwe. Nenye kani mbili chimuchiza Iwa maza mufati madu kaisina mbende mgao Niju yame Uzalo turi mizuru Uzalo turi kumwena wa malaika Uzalo turi mchiza Na uzalo tala daimoni Na uzalo tinabara Na uzalo tingorani Kuko mbende mgao Niju mchize Yungo mga mshase kuruka Uzalo turi mchuma Yesu mashimi Usare tukumizi mtuwa giza. Usare tukusende la babu. Usare tukusende mkoma isha mwaneti takakurubusi. Yesu la shime. Yesu la shime. Mkundi shimari mgeje mgari mbose. Mweka mgeje mgari halamo isha mekima. Mweka mgeje mgari halamo ijuma. Yesu la shime. Mweka mgeje mgari halamo ukwikwimana. Hallelujah. Hallelujah. Mkundi shimari. Ubwenge bwawe bwose reka gutekereza cyane ku bibazo reka kwiyumvira cyane ku ngorane uyumvire amasezerano y'Imana Yesu ashimwe uyumvire kandi Imana ku buzima bwawe uyumvire ibyiza Imana igutekerezaho abarigushyira mu buzima bwawe reka kuri ngorane mu bwenge bwawe Yesu ashimwe kuri bibazo mu bwenge bwawe Uyumvire kumana yawe mu izina rya Yesu. Haleluya. Ushirisha muri kimana mu bwenge bwawe. Ari ufata umwanya wo kwiyumvira. Haleluya. Ntabwo mvuze gukuremo shimi na geografi na mate. Yesu na shimi. Ntibigumemo ariko ijambo ry'Imana. Na ryo rigira ikibanza mu mutwe. Wow. Haleluya. Haleluya. Ujye umedita kuko rw'Imana. Ujye umeditije aho basinzwe kwa nzara. Yesu washimwe. Sinza kena ikiza cyose. Haleluya. Imigunzi ntabwo ishobora gukena. Ariko abana b'Imana bazakena ikiza cyose. Haleluya. Haleluya. Aba hafi kurusha umwambaro nambaye. Yesu washimwe. Imana ni ubwenge bwawe. Umenye ko imbaraga z'Imana zirengera zose. Umenye ko ubushobozi bw'Imana burengera Jose, Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. Bwana mugenza ukundi shima mitima yawe yose. Eh. Hallelujah. Eh mitima yose. Kuko hari muti muri mu ngabura, muti muri mu rugo, hari muti muri mu rugo. Hari muti mu ahabi yawe, hari muti muri mu rugo ufitanye rande mu murakize. Ya mitima yose ikundi shima. Yesu ashimwe. Haleluya. Ukundishima imitima yawe yose. Nubwenge bwawe bwose. N'imbaraga zawe zose. Haleluya. Ukundi Imana ubishyiremo umwete. Ubishyiremo imbaraga zawe zose. Yesu nashimwe. Haleluya. Ibyo ufite byose ubikundishima. Yesu nashimwe. Yesu ashimwe. Ukundishima imbaraga zawe. Zose ubikora n'imbaraga zawe ugende n'amaguru ujye gukora imana yawe haleluya ubikoreshereze ijwi ryawe ubikoreshereze n'amafaranga yawe ukunda imana n'imbaraga zawe zose
Uwezi imana chileko tuikundi shirinu jose Uwezi mikona ujimbo kumumu Ni mutima, nubugeje, ni imbaraga Ni mjo mjisu uzima kumumu Mjo mjwelo imana shaka kutuikundisha Iyo tumaze kukundi imana mungu ujo Niko kuikorela mkwiri Yesu na ashimu Yesu na ashimu Mshakuma mwena ya pasa jena hakitijina chumbi Gure gara jenza na mkuru kusendiro Ushokuri kwa nungo sutari kuhuna Siko imezi Yesu ashimu Yesu ashimu Yo mamu paulo ya kia lago mwaze mitane mwenge ugae Mwaze mutangi mitima ya Yesu na ashimu Ugoomba kwe kuririma ala uzima gao Ukaye kurira umutima wao Kutima ala ikumdesha kukuna Yesu na ashimu Yesu ashimu Yesu ashimu Ukamia kima na nziriza Yesu ashimu Niyo mamu mungu ichi chene mbuzima gao Uchene imana Na uchene ya mahera Halo? Halo? Mgele mwenye zango na uchene ya mahera Yesu ashimu Eee Na uchene ye Ibuja kurija Na uchu chene jikome ye Anu mungu Hayo chichene ya alama Hayo chichene ya alakazi Kuko, mna mundi Baraga shaka kakawa goro Baraga shaka, wapara mkawa na katazi ya kuitoto Karika kazi kala tukoyi Kazi kala tunihije Wakatazi ya kuzani Kani kukarusha isawa Sito So, itinu chose Usho kuchifuza Hali kwa mara kuchibona Mkachire kute Chika kubo, uchene ima Hallelujah Uchene imara mwishima kawa. Yo mwavu, yesa mwuna mwuna na nataza mkuna. Mukani tuzaza hali tugumane nawe. Yesu na ashimu. Yesu ashimu. Tuzoza awo hali tugumane nawe. Amina. Imani tutega huu na kukumana nao. Imani tutega huu na kukumana nao. Mwishima kawa kore lima. Amina. Amina. Yesu ashimwe kure imana kundima nimara kundima usubaye icyukene gukora mu bwami bwawe usubukene no kumuririmbye Yesu ashimwe usubukene no kuprotokolo usubukene no kumuvuga mutuma usumva ukene ko nabantu bamenye ubwiza bw'iyo mwana wakunze Yesu ashimwe tese vo kunda imana ukundisha umutima wose ubwenge bwawe bwose Nimbalaga zawe, so, ucheleye ukunga imana mwuzima kawa. Niko kuikorela ukwiye, Yesu na habi chuwayo. Yesu na habi chuwayo. Kago wawuze ujo ukoresheleza imana. Yesu na ashimu. Kago wawuze icho guha imana. So, za umusume alikora linzi. Kora yali kibazo chijuma, sonorizasyon. Ibyuma byo gucuranga yari bibuze none bafata amasengesho yo kujya gusaba imana ndibaye ibyuma bakure sonorizasiyo bakure ikoresho ndashaka kukubutsa ko ntabwo wabuze icyo gukorera imana n'icyo gukoreshereza iki imana none yo korerera abahungu n'iki n'abakobwa barasenga barasenga bageze ku munsi wa gatatu imana nabo nashaka kubishyura Bati amina. Imana loti mwahunda. Bati otu kukundisha na kujana. Atoke. Atariko mungunda mwahuze. Ja ijuma mwahuze kutekambi kwa mungu. Yesu wa shiru. Ila yeroma za tariko udakunda mneleze na kundichi. Nene mwakunda na hakati mwini. Bati tuwakunda. Nima mwakunda na mwahana makato. Sintu. Mwahanichi. Ama kato, kumita tibi imani nisi muka Mekulika nani nguhaina ya anji Yesu ashimwe Nguhainji Inga, hallelujah Akamataanze Inga, hallelujah Undi akamataanziji Imene Undi akataanziji Inama Undi akataanga Hey, barataanga we Barahana Bama sebuhana Imana njawa mwenijiza kwa shimi kwa mahani mutizigamu Ijo minu mahani ni mwime Yesu ashimwe Ijo minu mahani ya katimu limi
Nimulime kuma kuma munda nande nimulime yo bazana yaka sije wawina akayimba wali bene akayimba wali nje akayimba baba mwe wasemesha huku zituru nina nama si chibazo chintu kwa mwabu zenu ukundu kwa ukundu mwini mwani nabu Yesu na ashimi kuko ili ukundu mwini mwini chumua siko yezi nipzo wano siko mwini aji wawe mkunda utamuri chumu zima warubizi ufumujena ukademuri gari shimu tete ukademura ukashira mwini mwini teko ni wakenda na chujize kute Yes, I should. If we get to come with a little jumbo, hallelujah. If we get to catch our top, if we get to come with a little, we want to put it in a tree. Watch it. Where did you put your Kumukunda? Who was the call in Hawaii? I had a very moon, and I said, Let me go back. Yes, I should. I'm going to put him on Kana kambia achira, yumba kumwa ni mutima winti, mkuu. Aliku iyo umonaji wa utamukunda. Kama falamu kikulida aliku kukutia kiko pesa kwanu. Ngatakuchisha michi. Kukuta mkunda, kama tate zinyamani musima. Kukuta jizote, mkunda uku mirari na hora muziko. Muziko zade na kufunga we. Yesu ashime. Yesu na ashime. Hallelujah. Mungeza kuhabwa kuri chuli mara muziko ngaho. Amina. Yuma mikuni shuti na Yesu. Ubenye ngaho Yesu. Ni maragaza Jesus. Hallelujah. Ulikwale umwete wawe. Ulikwase zimaragaza wawe. Yesu ashime. Yuna abimu ukwe ni umana. Kandi cho kusezara. Yesu na ashimwe. Kandi ibibisaje ndeza mu buzima bwawe. Ibibisatungana. Imana izakwitaho. Yesu na mwawe izakugira neza nuko umwana agira, nuko umubyeyi agira umwana amukorera. Yesu na ashimwe. Nuko umubyeyi agira te umwana agira gute umukorera. Haleluya. Yesu na ashimwe. Wabifuza gukunda Imana mu buzima bwawe. Wifuza gukunda Imana. Yesu ashime. Haleluya. Reka Imana ije wawe iza yikwije. Sibyo. Kandi mbere nihagera hari ibibanza kuyitangira imbere. Sinabwo umunyagihugu wasabye perezida ngo ajye kumuramutsa. Uko byamugendekeye. Yesu ashime. Iyo Imana ije wawe iza yikwije. Haleluya. Niba umuntu ukomeye iyo avuze ngo azaza kukuramutsa abanza kohereza amahera yo gutunganya ibintu byose kugira ngo azaze nta kibazo ahasanga rero icyo ukeneye uhamagara Imana mu buzima bwawe uhamagara Imana mu rugo rwawe uhamagara Imana mu rugo yawe ubwite Imana ngo ndakeneye kubana nawe igihe kugukundisha ubwenge bwanjye umutima wanjye wose n'imbaraga zanjye zose icyambi umunsi ugafata icyo cyemezo mu buzima bwawe Yesu ashimwe icyama kikaba icyemezo cy'ubuzima bwawe uyu munsi w'umuntu ugakundisha Imana umutima wose imitima yawe yose parete uko bibiliya yatubwiye n'ubwenge bwawe bwose n'imbaraga zawe zose haleluya ibyo nimara kubikora ibindi uzamaze rezita zacu Yesu ashime kuko ndazi ko uzazibona mu bugingo bwawe uzazibona mu buzima bwawe uzabona kumerwa neza uzabona amahoro mu buzima bwawe uzabona ibintu bigenda neza Yesu nashimwe Yesu nashimwe umunsi umwe bajya batubwira bibiliya ngo indogora igeze Yerusalemu bayangije bayisasira amatapi yuje iratambuka n'imikindo bayikomera amashyi indogora iravuga ati izindi zose itambuka ahantu izindi zitari gutambuka nta kindi cyatumye itambuka kuri iyo tapi ni uko yayikoreye Yesu Kristo haleluya Hallelujah. Zawiti zose ni zawiti. Benzi zose ni benzi. Ariko iyo zigiye gutambuka ntabwo bakurikira n'iduka mu barabara. Siko bimeze. Nibyo. Ariko zose zituruka hahandi muzi. Iyo zigiye zirengare
bana safisha barabara. Clean. Yes, ashime. Nane se sipe witi ngili ndendera. Sipe witi ngili ndendera. Mani uyi chalebo ayinesha kachini. Hallelujah. Ahuma azimu kanyozi. Kanyozi mkugatari kila benze. Nikoze nani. Ila benze uyi chalebo washi. Hallelujah. Yes, ashime. Kwa mjezo wangu, ukulima mazamuisha kachini. Ukulima mazamuisha kachini. Hallelujah.